Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana turarikunda kandi ni byiza tuzakomeza turikunde kubera ko nibyo kurya by'ubugingo ntabwo tuzarireka kuko ntabwo wareka kurya ngo ubeho ubwo rero niyo mpamvu ijambo ry'Imana ridutunga mwakoze kuza mu nzu y'Imana rero mwagize neza Imana ibahe umugisha ntabwo turi butinde n'ubundi mu by'ukuri tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana Imana yaduhaye ariko reka tubaze dusenge Mana turagushima ko watuzanye mu nzu yawe warakoze kuturinda iminsi yose itambutse Mana n'ukuri wabaye iruhande rwacu icyubahiro ni icyawe turi mu nzu yawe rero Mana twabanye nawe wagize neza tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe turinginze ngo imitima yacu turize imbere yawe Mana twumve ikivuga kandi twumva twumvire nanjye ugiye kuvuga rero nciye bugufi ntabari njye ahubwo izina ryawe rigiye kigwa hejuru reka duturize imbere yawe Mana twumve ubushake bwawe abumva ijambo Mana bafashwe naryo n'abazaryumva nyuma nabo bazafashwe naryo reka ijambo ryawe rikomeze ribe ibyo kurya by'ubugingo kuri benshi kandi benshi bahemburwe naryo urakoze rero icyubahiro gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amena rero nk'uko tubimenyereye tumenyereye gusoma ijambo ry'Imana tukumva icyo ritubwira uko ryanditse muri Bibiliya hanyuma ubusobanuro nyine bukaza wenda bwiyongeraho ariko mu by'ukuri ijambo ry'Imana n'umwimerere ijambo ry'Imana nibwo buhanuzi butavangiye ijambo ry'Imana niko kuri ijambo ry'Imana ryayoboye abatubanjirije kandi abagendeye muri ryo murabizi ko babayeho amahoro rwose bakagira iherezo ryiza ubwo rero bisaba ko natwe tugendera mu ijambo ry'Imana tukumva ijambo ry'Imana rivuze kugira ngo tugire ubuzima bwiza kandi tuzagire iherezo ryiza Imana rero ibahe umugisha Imana ibagirire neza kubwo kwitanga kubwo kuba mu nzu y'Imana n'iby'igiciro cyinshi mu maso y'Imana kubera ko Imana irabikunda rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusoma mu gutegeka kwa kabiri igice cya munani turagisoma cyose kubera ko tumenyereye gusoma ijambo ry'Imana ku buryo burambuye kugira ngo twumve nyine icyo bisobanura gutegeka kwa kabiri igice cya munani umutwe w'amagambo haranditse ngo Mose abihanangiriza amategeko yose mbategeka uyu munsi mujye muyitondera uyumvire kugira ngo mubeho mugwire mujye mu gihugu Uwiteka yarahiye ba sogokuruza banyu ko azabaha mu gihindure kandi ujye wibuka urugendo rwose rwo mu butayu Uwiteka Imana yawe yakuyoboyemo iyi myaka uko ari 40 kugira ngo igucishe bugufi ikugerageze imenye ibyo mu mutima wawe yuko wakwitondera amategeko yayo cyangwa utayitondera nuko yagucishije bugufi ikundira ko wicwa n'inzara ikugaburira manu wari utazi na basogokuruza banyu batigeze kumenya kugira ngo ikumenyeshe yuko umuntu adatungwa n'umutsima gusa ahubwo yuko amagambo yose ava mu kanwa k'Uwiteka ariyo amutunga imyenda yawe ntiyagusaziragaho kandi ikirenge cyawe nticyabyimbaga muri iyo myaka uko ari 40 emera umutima wawe emeza umutima wawe yuko Uwiteka Imana yawe iguhanisha ibihano nk'uko umuntu ahana umwana we ujye witondera amategeko y'Uwiteka Imana yawe ugende mu nzira ikuyoboye uyubahe kuko Uwiteka Imana yawe ikujyana mu gihugu cyiza kirimo imigezi n'amasoko n'ibidendezi birebire bitembera bitembera bidudubiriza mu bikombe no mu misozi ni igihugu cy'ingano na sayiri n'imizabibu n'imitini n'amakomamanga ni igihugu cy'imyerayo n'ubuki ni igihugu uzariramo ibyo kurya ntibibure ntuzagire icyo ugikeneramo ni igihugu cy'amabuye y'ibyuma n'icy'imisozi wacukuramo imiringa uzaryuhage
uzishimira Uwiteka Imana yawe igihugu cyiza yaguhaye. Wirinde ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe ngo utitondera ibyo yagutegetse n'amategeko yayo n'amateka yayo ngutegeka uyu munsi. Numara kurya ugahaga, ukamara kubaka amazu meza ukayabamo, nka zawe n'imikumbi yawe n'ifeza zawe n'izahabu zawe n'ibyo ufite byose bikaba bigwiriye, uzirinde umutima wawe we kwishyira hejuru ngo wibagirwe Uwiteka Imana yawe wagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa ikakuyobora inzira ica muri bwa butayu bunini buteye ubwoba burimo inzoka z'ubusagwe butwika na sikorupiyo n'ubutaka bugwengeye butarimo amazi, ikagukurira amazi mu gitare kirushaho gukomera, ikakugaburira manu mu butayu iyo basekuruza banyu batigeze kumenya, kugira ngo igucishe bugufi ikugerageze ibone uko izakugirira neza ku iherezo ryawe. Uzirinde we kwibwira uti imbaraga zanjye n'amaboko yanjye nibyo byampesheje ubutunzi, ahubwo uzibuka Uwiteka Imana yawe kuko ariyo iguha imbaraga zikuronkesha ubutunzi kugira ngo ukomeze isezerano yasezeranishije indahiro na basekuruza banyu nk'uko ikomeza muri iki gihe. Niwibagirwa Uwiteka Imana yawe ugahindukirira izindi mana ukazikorera ukikubita hasi imbere yazo, uyu munsi ndaguhamiriza yuko utazabura kurimbuka nk'amahanga Uwiteka arimbura imbere yanyu, niko muzarimbuka kuko muzaba mutumviye Uwiteka Imana yanyu. Iri ni ijambo ry'Imana. Uyu ni Mose wabwiraga ubwoko bw'Imana nk'uko yari abuyoboye. Murabizi ko Mose ari we wari wahawe inshingano zo gukura ubwoko bw'Imana mu gihugu cya Egiputa akabayobora. Imana imuha ubwo bubasha, imuha ubwo bushobozi, irabimwemerera kandi koko niko byagenze. Imana iramwiyereka agendana n'Imana. Mu by'ukuri ni urugendo rutari rworoshye, urugendo rwo kuva muri Egiputa ujya i Kanani ni urugendo ruba rutoroshye. Bene data, nk'uko mubizi urwo rugendo rw'Abayisiraheli bava mu Egiputa bajya i Kanani murabizi ko rushushanya urugendo rwacu nk'abakristo tuva mu bubata bwa Satani tujya mu bwami bwo mu ijuru, niko bigereranywa. Mu by'ukuri rero ntabwo ari urugendo ruba rworoshye. Abayisiraheli bahuye n'ibibazo mu rugendo, Mose abarangaje imbere, urumva niwe wari uremerewe cyane kuyobora, ntabwo biba byoroshye, ni urugamba rukomeye kuyobora abantu ni ibintu bikomeye nk'uko mubizi, ariko iyo uri kumwe n'Imana ugendana n'Imana, Imana iragushoboza. Rero Mose yari afite inshingano zikomeye zo kubwira Abayisiraheli abaribo, zo kubwira Abayisiraheli uburyo bagomba kwitwara, zo kubwira Abayisiraheli ko ari ubwoko butura ukwabwo, ko ari abantu Imana yatoranye kugira ngo bayubahe. Rero birabwirwa twebwe abakristo mu gihe cya none, birabwirwa twebwe twakijijwe, ngira ngo iri jambo nitwe rireba hanini cyane kugira ngo tuzirikane iby'uru rugendo turimo. Bene data, iby'uru rugendo turimo mu by'ukuri rutoroshye ariko rushoboka, kubera ko uturangaje imbere utuyoboye ni Kristo. Niwe uturi imbere, niwe utuyoboye, bisaba ngo tugomba kumwumvira. Abayisiraheli basabwaga kumvira Mose icyo ababwiye, kubera ko Mose yavuganaga n'Imana. Mose yavuganaga n'Imana, Imana ikamuha amabwiriza, Imana ikamuha amategeko, Imana ikamuha amateka, Imana ikamuha ibyo agomba kubwira ubwoko bwayo, Imana ikamutuma. Nawe rero yari afite inshingano zikomeye zo kugeza ku Bisiraheli ibyo Imana yamubwiye, agahora bihanangiriza. Ni nayo mpamvu ijambo ry'Imana turivuga ubudasiba, ubudatuza, kubera ko ni inshingano. Ni inshingano
zo guhora twibukiranya guhora twibukiranya guhora twibukiranya ibyo dusabwa ibi ibyo tugomba gukora uko tugomba kwitwara nti tuzarambirwe nti mukarambirwe kubivuga kandi ababwirwa nawe nti bakarambirwe kubyumva kandi bakarambirwe kubikora Imana ishimwe cyane Imana ishimwe Mose yahozagaho Mose yakoraga abwira abayisiraheli mwibuka aho Imana yabakuye mwibuka ibyo yabakoreye mwibuka ibyo yabanyujijemo ibintu byari bikomeye cyane haraho bajyaga kubona nta nzira muribuka bageze ku nyanja itukura cyari ikibazo gikomeye cyane nta nzira yari ihari ku Imana ica inzira mwene data nubwo ubona nta nzira ariko irahari Imana ifite inzira zirenga ibihumbi zirenga igihumbi inyuzamo rero mwicika intege mwicogora mwicogozwa n'inshamugongo mwicogozwa n'urugendo wirambirwa Isiraeli bageze imyaka 40 mu butayu Mose nibyo arimo ababwira nyambaro yabo ntabwo yabasaziraga ahubwo ni uteka wabikoraga ibirenge byabo ntibyabyimba kandi barimo bagendesha amaguru mu butayu mu mucanga muzuba mwivumbi bitozabo ntizabasaziraho imyaka 40 ushaka kubyibaza batungwa n'amanu ngo batigeze kumenya basokuruza batigeze kumenya Imana igikora ibintu bishyashya mu buzima bwacu ibyo zigeze kumenya ibyo tutategerezaga Imana ikabikora kuko ni Imana niyo mpamvu yitwa Imana nuko ikora ibintu abantu batatekerezaga abantu batibwira ko byashoboka Imana niyo kubahwa Imana niyo gutinywa ikora ibintu abantu batatekerezaga igaca inzira aho zitari ziri Imana idufashe bene data Mose arabasobanurira hagati ntimuzagira izindi mana musenga ntimuramenye icyo ni ikizira ikizira Imana yanga urunuka ni Imana ifuha ishaka muyibangikanya tumve cyane bene data Imana irihagije ni Imana ishobora byose ni Imana izi byose ni Imana ibera hose icyarimwe ntabwo ibangikanywa abantu be kubyitiranya hari abantu bashaka imbaraga handi abantu babivangavanga hari akibwira ngo Imana yananiwe hari akibwira ngo ahuye n'iki ngo birashitse birayobye agaca izindi nzira ibyo bintu Imana ibyanga urunuka icyo mukimenye ntabwo ishaka Imana ishaka ko muyibangikanya ishaka ko mupfukamira ibindi bigirwamana woya icyo ni ikizira yanga iracyanga cyane Imana yiringire muri byose no mu bibazo yiringire no mu nzara uyiringire no mu burwayi uyiringire no mu byago uyiringire ntabwo ihinduka Abayisiraheli nubwo bari mu butayu bageraga bahura n'ibibazo barapfushaga barasonzaga bagiraga inyota bahuraga n'intambara bagiraga ubwo banatongana cyangwa se bagasubiranamo bagiraga nubwo babwira Mose ngo nirinde kubwiye kutuyobora bakamuhangara bazi neza ko avugana n'Imana ibyo byamyeho Imana idufashe Imana idusobanurira ahantu hanyuma ababwira ibintu bikomeye cyane abati nimugera mu gihugu murabizi neza ko Mose atageze I Kanani yarashaje ntabwo yagezeyo ariko agahora azirikana kubabwira ati nimugerayo mukarya mugahaga mukubaka amazu mugakira muzibagirwe jambo ry'uyu munsi riradusaba kutibagirwa Imana kutibagirwa aho yadukuye kutibagirwa imirimo n'ibitangaza kutibagirwa ineza y'Imana guhora tuzirikana iby'Imana yadukoreye guhora tuzirikana urukundo rw'Imana ntihakagira uwirata amaboko ntihakagira uwirata ubwenge ntihakagira uwirata imiryango ntihakagira uwirata aho ari ntihakagira uwirata ibihugu oya tujye tuzirikana ineza y'Imana byose tubishimira Imana niyibikora ntimuzibagirwe inzira mwaciyemo Imana izaturinde kwibagirwa kwibagirwa ineza yayo kwibagirwa imigisha yayo kwibagirwa urukundo rwa biragatsindwa kwibagirwa urukundo rw'Imana biragatsindwa kwibagirwa gutabara kw'Imana biragatsindwa
Imana izabiturinde. Tujye duhora twibuka ineza y'Imana, twibuke urukundo rwayo. Imana ifite urukundo rwinshi. Imana ikora ibyo abantu badatekereza. Ibatugisha amana batari bazi, batigeze no gutekereza, batarushobaga no kurota mu nzozi. Ariko Imana yayo ibatugije imyaka yose. Ibakurira amazi mu gitare. Mu butayu bakura amazi mu gitare, igitare ubundi n'amazi abamo. Ariko amazi yavuye mu gitare baranywa. Iyi ni Imana y'ibitangaza bene data. Imana y'ibitangaza icinziraho zitari. Bene data ntiwihebe. Ntiwihebe, ntiwiganyire. Ntuvunye ngo kumbura nta gisubizo, igisubizo kirahari. Imana ni Imana y'ibisubizo. Ntabwo ireba nk'uko abantu bareba. Nta nubwo yibwira nk'uko abantu bibwira, oya. Imana itungurana. Imana ishimwe. Ni Imana itungurana. Tuyiringire, tuyikomezeho. Mose aravuga ati ntimuzibagirwe. Ntimuzibagirwe ngo mwikubite imbere y'ibigirwamana. Ahantu harakomeye. Ahantu harakomeye. Ngo mupfukamire izindi mana, oya. Ngo nk'uko aho mugiye bafite ibyo bigirwamana, oya, ntimuzabikorere, ntimuzabipfukamire, kuko bagiye kurimbuka. Imana yarimbuye amahanga imbere yabo. Haravuga ati namwe nimupfukamire izindi mana, namwe muzarimbuka nkabo. Ikibazo gikomeye cyane. Imana idufashe, Imana idusobanurire, Imana twe kuyibangikanya. Tuyizere, irashoboye. Tuyizere, irakomeye. Mfite byose dukeneye. Niyo ifite ubuzima bwacu mu biganza byayo. Imana ikomeye. Rero aya ni amagambo akomeye cyane. Mose yari abwira ubwoko bw'Imana ati mujye mwitondera amategeko y'Imana, mwitondere ijambo ry'Imana bene data, icyo Imana ivuga mugikore, mumenye gutandukanya ikiza n'ikibi. Nk'uko Imana yabidushyize imbere, Imana yagushyize imbere ikiza n'ikibi, ahasigaye ikireba n'amahitamo yawe. Rero twige guhitamo neza. Dukunda Imana, tuyikorere, tuyivugire, twe kurambirwa, twe gucogora. Ibyaducogoza birahari, ibyatuma tugambura birahari, ariko ni ukuvuga ngo tugomba gukomera. Tugomba gukomera, tugakomeza, tugatwarana, tugakorera Imana, tugakunda Imana, tukayubaha igihe cyose. Ni Imana yo kubaho igihe cyose, ni Imana yo gupfukamirwa, ni Imana idukunda urukundo rwinshi. Rero bene data, Imana ibahe umugisha kubwo kumva ijambo ry'Imana. Iri jambo ni ridusaba gukunda Imana no kuzirikana ibyo yadukoreye, kuzirikana aho yadukuye, tuyishimira aho igejeje ikora, dukomeza kuyiringira, dukomeza kuyisenga, dukomeza kuyihamagara, dukomeza kuyitabaza. Imana iratabara. Imana iratabara, yarabyivugiye. Ntabaza ndagutabara, nkwereka ibikomeye utamenya. Ngera mu bikomeye nyine utabaza Imana. Imana iratabara. Iratabara, igatanga inkomezi. No mu bibazo, no mu byago, Imana iba iri iruhande rwawe, ikagukomeza. Ibyago ntibizabura, ibibazo ntibizabura mu bantu, ariko Imana itanga n'inkomezi. Imana ishimwe. Tuyikomezeho rero. Uko Mose nyine yihanangirizaga Abayisiraheli, avuga ati nyamuneka ntimukibagirwe Imana, ntimukibagirwe amategeko yayo, ntimukayibagirwe, muramenye, ntimuzadamarare, ntimuzadamarare ngo mwibwiye noneho ngo mubonye byose, ngo ibyo mwashakaga mubigezeho, ngo murumva noneho muguye neza. Oya, dukeneye Imana igihe cyose duhumeka. Imana turayikeneye. Ubwo rero tuyikomezeho bene data, twe kudamarara, tumenye icyo Imana ishaka, ijambo ry'Imana kenshi, dusenge, dusaba Umwuka Wera dusobanurire, kugira ngo tubashe kumenya ubushake bw'Imana. Mwakoze rero kuba mu materaniro, Imana ibahe umugisha. N'abazakurikira iyi nyigisho kuri Kwizera Yesu TV, namwe Imana ibahe umugisha. Twese dukomeze duhugurane, dukomeze twigishanye, dukomeze. Mose yahozagaho, yahozagaho, natwe ntiturambirwe kuvuga iby'Imana, ntiturambirwe kubyumva. Ibyo ni iby'Imana ishaka. Hahirwa abakene mu mitima yabo, abakene bakeneye gukorera Imana, bakeneye kumva iby'Imana, bakeneye gukora ubushake bw'Imana. Tujye duhora n'iyo nzara, tujye duhora n'iyo nzara yo gushaka Imana, gushaka iby'Imana.
gukunda Imana, gukunda abayo, iyo nzara n'inyota igihora muri twe, twumve dukeneye Imana. Mwakoze rero, Imana iduhana umugisha twese, iduhana umugisha n'abayizera n'abayikunda, kandi icyubahiro kibi cyayo ibihe bidashira, reka dusenge. Mana turagushimye kuko ijambo ryawe ryiza, iri ni ijambo ryawe rikomeye. Mose yahuguraga ubwoko bwawe igihe cyose ababwira kwitondera amategeko yawe. Mana ababwira kutibagirwa Mana ibyo wakoze. Natwe turasabye twinginga cyane, ujye uduha guhora tuzirikana ineza yawe Mana, tuzirikana urukundo rwawe, tuzirikana aho wadukuye, tuzirikana imirimo n'ibitangaza byawe Mana, ibyo bitubashije kugushima iteka no kukubaha muri byose. Urakoze rero, abumva ijambo ryawe baha umugisha, abazaryumva nyuma nabo mwami bazaha umugisha. Reka twese Mana duhorane inzara n'inyota byo kugushaka, kugukunda no gukorera Mana, kugira ngo icyubahiro kibi cyari ibihe bidashira. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha. Zana sii.